Tujyane hano ku masoko. Ese muko igihe wamesa iyo myenda nturayivamo ra? Ariko papa wazanshakira umukozi. Nduze kumushakira umukobwa. Umukozi si wika ingumi ingana nawe. Ariko ingumi ingana nanjye. Mesa iyo myenda vuba. Nduze kumugushakira. Ariko se waje ugakingana? Wibikise. Nawe ukinge. Ubwira aza akinge reka. Nawe kinga wa gikobwa we. Shamara koko uku kwezi kugiye kurangira koko nta kintu nigejejeho, nta kazi ndaki njya gushaka ahantu nokibonera akazi pe. Ndabona uzobivamo ko ningabona ikintu ca mbere nzoguha nzanywa mitsingi nini tsindagiye. Hano ndakazira yemwe inzika ibipangu byiza byose ngo biba bisabwa abakozi ye yemwe yawa ni inyatsi gusa nicara aha ndegereze ndabizi abakire bacaga. Kugenda. Nawe si ujya ureba kuvuga ngo mbe ngitsindire bro, mbe ngitsindire wowe. Mwana wenda gushigikiye mwana. Tugiye kugenda ugiye kumperekeza nitubwirayo nyine cyangwa se ndagitinyaga gifite swaga n'urusirikare none wageze uwo merewe wowe tugiye kugenda umperekeze bigenda aba nyine ndi kukiganiza wowe uraba uri hanze se naza wicunda. Boss, ndakazi ndakazi mwoba mwandusha dore ubu ngubu. Reba hano, reba hano uburyo wicaye kuri konteri ubanza ukanangira aho wicara yuko. Nyine ni ukuvuga ngo wenda Wowe urimo urangiza nuko tudafite hano. Kata. Izi myenda uzikuye? Nye oya hata ndi gushaka akazi nyine mw'ugu mugi. Ndi gushaka akazi rwose. Konteri cyane. None ureba uburyo arimo kwangiza abantu. None se uri gusaba akazi uri kwangiza ibintu wowe? Ndakwangiriza ahubwo ni ugucunga ni ukubungabunga. Shaka akazi. Ni ukubungabunga ibidukikije kugira ngo rwose turakoraga pe. Turi gushaka akazi. Ni akazi gusa. Mbese ubundi uzi gukora ibijyanye n'ibi? Kumesa, guteka, kurondereza ibintu byose. Nagicunze n'igisambo. Kata ndabusambuka ari uko Ureke nyine. uri kujya uranekaneka uri kureba ku Wa nyine ni ukuneka ngo ndebe niba hari abandi bantu runaka baba bari gutambuka ku ruhande bamba akazi. Reba, reba hano, reba. Nese izi bote. Ni ukuri kw'Imana ndi gushaka akazi. Naka Ibi ni akazi. iki ni igisambo. No kwiba sinzi ngo icyo cyaha kiba Iki gifite. ni igisambo dore nawe ntabwo uri kubibona. Icyaha cyo kwiba rwose ntacyo nzi. Agakubitamo inkoko Ntacyo cyangwa nzi. ihene. Kuko usa nk'igisambo. Nta muntu muzima wambara gutya. Ngo we. Bimeze bite Bimeze bite hano ko mwateje akavuyo? we? Ko muri guteza akavuyo hano bimeze bite? Eh? Komere cyane. Komere babyeyi. Bimeze bite? Mama mukomere. Ko ndi kumva hano muri gusakuza bimeze bite? Ni ihohoterwa, ni ihohoterwa. Turi kumushakira akazi. Baba bari kwitwaza ibyo bari byo. Ngari gushaka akazi. Cyangwa ni igisambo. Yajya amuhemba menshi hariya yajya Ngari amuhemba gushaka menshi. akazi sinzi. Yajya amuhemba menshi. Wagira ngo nagukubise we. Bimeze bite wowe ko ndi kubona wambaye ico ibintu bidasa? Ah, nkubise iyi shati ava ari njasha nibo bayishwanyaguye. Ariko mureke akavuyo, mureke akavuyo. Nibo bayishwanyaguye rwose, Reka nibo twumve uyu bayishwanyaguye. muntu Yari iteye ikigaragara cyo ifashwe mu bwonko mwamubabaje. bakurangaje. Ndebe ukuntu madamu urebe ukuntu ni umuntu. Nge niviriye rata iwacu sibyo ndi kwishakira akazi wenda ngo ndebe yuko hari icyo nazimarira mu myaka iri imbere. Uyu nabo bagabo barankubise. Oya. Ese twe turi kugushakira akazi ahubwo genda udasanga boss agiye. Mureke avuge ariko mureke avuge. Umuntu arababaye kugira ngo Bancangiye banangije umugongo. Narababaye mwe Twe mukuzana turimo imikino kumushakira ahangaha. akazi. Reba uburyo Kumushakira akazi ntabwo twigeze tumukoraho ntabwo. Twari turi kugira tumurangire akazi gabaye ari kumwe namwe reka tube tugiye nabundi usa n'uzi gukora pe. Nta kibazo, nta kibazo. Ariko mwamuhora. Nta makorere nkanyu. Nta kibazo. Ntamuhohote. Oya kuvuga ageze kumwe na mabuja na boss. Amasura yanyu nayabonye Nta kibazo, nta kibazo. Ntagira ikibazo turabashaka wowe. Wowe turi wo kwa Nuza kwa Bizimungu ara. Yes, ari haruguru nta kibazo. Bwa bunyangamugambo bwabo wahunga. Bagukoreye ikirata. Barankubise barandimbaguye ngo nicaye ngo kuri konderi. Cyangwa igisambo. igisambo mwa. Kata ndi umukozi, ni imyenda guhinduranya mbaye mbonye akazi, ni akazi gusa. Ariko madamu, uzi ko dukeneye umukozi se? Turamukeneye pe, reka igikorwa cyacu ni ikinebwe. Ariko ndukandukira umukobwa. None abatwaza. Ahubwo si ushoboye akazi neza? Kereka ikidakogwaga akazi, mwanjukuza imiferege, mwanyikoreza ibigunira byose, ndamesaga, ndandururaga, ndaryaga, ndamanyagurikaga. None se buriya wagikorera ngangahera? Ku kwezi ubundi wamba simutekaga ku manywa? Turateka, Na wajya nijoro urarya. byose. Na nijoro muratekaga? Mwege ndago ndabagora, muja muramba bine. Bine? Oya, ariko nawe tuzajya Oya. tubaha bibiri. Donkundaga imibare, donkundaga Ukanarya imibare. saa sita na nijoro, ukanakaraba, ugahindura n'imyenda. Ukarara no mu mashuri. Ngareba na filime. Byose birahari. Mve ngiye kubakuriraho senga umuje murambi catana, ariko nuko ndakundaga ibihagwe, muje murambi ibyo bibiri, umubare gw'igihagwe ndago gubaga sawa. None se bari abahungu muri Afurika? Bari abahungu ni imbobo, ni bara ni imbobo. Bari ko nasanze muri guteza akaduruvayo? Bari bashaka kunyambura. Ukwambura iyi myambaro yawe. Nawe ubundi ibihugu byino ni ibinyarwanda. Uriya mukobwa burasi yarangariye mu matelefone ra. Birajya wowe. Uyu mukobwa asigaye aransuzugura, mana yanjye, sinzagukorera ikintu. Ariko ye mukobwa utakicuranyugura. Aransuzugura pe. Umukobwa wanjye. Urakoze. Genda neza, genda neza, genda neza. Dukoreshe ibibazo hano. Ujya ugenda uri kureba, ariko ujya ugenda uri kureba. Bahise si dufunge. Arebye. Umukobwa yamuhereze ku biryo, arashonje. Ibiryo sha. Zankwakire Eh, ni wowe uje gukora hano, uranyubaha rero, unyubaha n'ababyeyi banjye. Ababyeyi banjye ni abana beza. Ibiryo, imirimo ngewe yose ndayimenyaga. Urayimenyaga? Amasafuriya, kugoza amasahani, nibyo mbagamo. Buramwigisha, buramwigisha. Mabuja. Reka mbe ndamwigisha mama. Aka gasheke ni ako bambaye ngo nguzanire. Mama Nako wawe. baguhaye, urakoze. None ubwo twohera he? Oya, vuba ubanze wicare, ubanze ujye. Wenda ibyo byabagiye kubivuna, umva byihorere. Zana kugarukiye aho. Ya. Kirabanza umese. Mbese ndararya? Manza umese, biraba biri gushya. Ibi byahina, ibyo naje ndamesa. None? Akata njya ndamesera abantu bakuru, ntawe njya ndamesa ibyo byawe. Atangira kumesesa ibikariso, si ibikariso byawe wenda iyo usane n'agamabuja novumiriye. Tangiye kubyinda. Yimaze kubyimba ku buryo wohera mu byahimwa. Mbe papa. Iya, abarera cyane ra. Uyu muhungu muzanye. Korore. Ngo ndagara mesi. Mabuja. Aka kanya sugize umurenge. Naye nibyo ndi kumubaza. Oya, ndamurengwe nuko azanyemo amakariso. Aka kanya se utangiye kugira umurengwe ra? Oya da, ndamurengwe nuko azanyemo ibikariso. Uwo nakubitwa hejuru y'ibikariso. Ariko wagiye wubaha abantu we. Nubaha umuntu. Kuzaniye umukozi, ariko ntabwo. Munsi mabuja, wenda do iki ni ikigunira. Ubwo ni umwenda Ariko w'umwana. nawe Uyu ni umwenda w'umwana ariko. nimba ushaka akazi. Ndetse ayo makariso yariye ko ndi kumva utangiye kwigira ahubwo mabuja. Iriya y'umukara ni iki? Ino ni ipantaro y'ishuri. Inifomo y'ishuri. Iriya y'umweru. Umva ariko, umva. Ese twaje kubara. Niba udashaka akazi. Madaceceka. Oya, akazi ko ndagashaka, nuko nacecetse ko ari ibikariso. Ariko nawe iriya mukobwa, umva, ujye umumesesha amakariso, nta muntu w'umugabo. Ni amakariso arimo papa, ni ayarimo. Ariko nawe niba ushaka akazi, ujye ukora, ujye ushaka akazi ugakora n'umutima. Ariko nawe ujya wubaha umuntu ubura. Wondebere ukora akazi ufite buriya we. Ngo mundebere se ubundi uyu nguyu mumukuye. Itware neza niba ushaka akazi, sibyo? Bagorese n'ibiryo, ariko bagwaye ibiryo. Ariko uyu mukobwa. Yakwanika yose ugenda mesa nananike nyara ndamesa ndabona nanika aribyo nako kazi kororera. Umva se. Ah, bibiri. Nyine. Reka nze tukongereho igihombo, ariko ujye ukora akazi. Yewe wenda igihumbi. Ntabwo nakuzanye ngo ujye ukorana n'abakobwa banjye, sibyo? Sibyo? Ariko nawe umukobwa wawe nosi. Umukobwa wawe se? Kuca wenda ndaribiraga mukongera ico gihumbi. Ngo baguhe. Imibare Ariko z'ibihago. nibaguhereze ibiryo, ujye ugabanya akazi. Banza ujye ubaha. Muzigiye muzagiraga amatwi, giraga amatwi ntibagubyiza n'ibiryo. Ni Nibyo ndaza. Ya. Ntabyo ndaza. Utangira guhangana nanjye. Iyo tubahamagaye icara buramesha buramesha. Ubona wowe bitozovamo da. Eh, ara chérie. Kanza njye kwanika ndaje. Ndi mu rugo ndi njyenyine. Orogo. Ngwino. Ha. Yihute. Wabonye mva mu biganza bibi aho wanguye nari mihanda y'igorogota uranigenura zikandimbaga aho narivuye rubi umusaraba w'igorogota. Akazi uragashoboye rwose. None si Boss, ndakoraga. Ceceka. Kwanika hasi imigozi ziri hejuru ufite ikihe kibazo? Semigo. Wendebere madamu ni ibintu. Ni umusazi cyane. Oya. Nasi Ikibazo. turi kwanika mwibyo byose. Ufite ikibazo kabisa. Boss, guca niho yumaga vuba. Ni umwami nyibaga. Uko niwe yumaga. Kwanika mu byondo. Ayibirindwa nyine yaba yaze tukayibirindwa. Ariko abantu babaga bajori. Uruhande rumwe. Mbese ubu ngubu koko. Ariko ye muko. Uri kumesa. Oya, wewe umaze iki? Ari kumesa. Nose mwamuzanye mutamureba. Ngize ngo ndaku- Baba data we. Imigozi ibereye aho uri kwanika mu byondo. Oya. Guca niho yumaga vuba. Arega izuba rizaga riri kujya ubujyakuzimu. Iyo riverera ubujyakuzimu riri kuzamuka ubujyajuru. Bitaga byuma bigahegera. Zikibera nk'ibishagari. Ariko ye muko ubundi wowe umaze iki hano? Umaze iki mwamuzanye mutamureba? Iyo telefone ndaza kuyikwaka. Iyo wanguriye se. Nose iyi myenda ibaye. Cyangwa urananiye usigaye Mbwira niba warayinguriye. Ibizi iminsi rero basebanyiriza gusa. Ye rero yewe aho nakoraga kera. Yewe nakoraga kera ni gute twazanikaga none no gushaka ngo ngo ngende akora mu buryo bwanyu ndi ngona mu buryo bwanje. Ngomba gukora ibyo nzi. Ko ntabwo umenyereye akazi ko mu rugo. Ugaraga wumva uko yiboneye ntotwogubanamo rwose. Ubundi bagukuye. Aho ukwiye zibanzanye katakunaniye. Ariko abana bakira. Katananiye singombwa. Wagira uri kureba mabuye nogikubita nawe uri kureba. Nogikubita. Ngonyice. Wa mukobwa yarananiye keretse wamungubitira wa Ngongubita. Nta muri tu. Reka kugururira ishati woje Reka mwebwe nabakubita buriya. Mugere papa mwanike ziriya myenda mwanishije. Kundebe. Nabakubita buriya njyewe. Nge mwa mukobwa yarananiye. Kundebera di. Uyandikane fata. Ebere. Ndakora. Ndabyo. Byihorere no nanjye ndabyihorera. Sha. Burahomba. Yaha. Kari iby'iwanyu si ntacyo ndigombamo. Urimo kugira isoni mana kandi sinakubita bya bigabo cyaga turi gukubita wa muntu hariya bya data. Abandi ntabwo batereta gutyo mana, abandi ntabwo bajya batereta gutyo mwana. Wowe tugende sibyo. Ubu arasaze. Karishe ngisasu Ubona keza kabisa. Umva rero nicyo tugiye gukora kumva tugenda ubumangire isohoke. Uwumve. Ufite ikihe kibazo? Ngiye gukomanga, ngiye gutereta. Sikari ukumumpamagarira kandi. Yewe ntabwo ngiye gutereta mwana. Tugende. Abanza kugurira. Mu kanya uravuga ngo tugende nkuvugire. Oya ntabwo uramvugira. Dore rero wanze kurankomanga. Ugerekanye komangira ubwo icyo ugiye gukora ugiye kujya kunzanira umugati. Kariya gikobwa cyanjye cy'igisabo gikunda imigati. Twumvikane njyewe. Uragerayo umbwire ngo mvugire ngo gutya na gutya. Kumvugira. Ubushize twagiye gutereta ahandi ngo mvugire ngo mvugire. Cya maboko ubonye ko igihe utari kureba. Imere nicyo ntinyaga. Ibindi byo Ubundi tumeze nk'abavandimwe Akira. mani sibyo. Yesu, bizi. Ujya urangora sibyo. Akira nyaruka. Bizana nkuzana utwo tubora ariko Akira sibyo. Akira ngo rero sibyo kari ibyanjye n'ibyawe. Ntugende ibindi ni njye ubizi. Nyaruka. Nyaruka wowe. Ibyandiye gukomanga mahuje akakanya yubagamo. Ushaka iki? Delphine arahari. Delphine abarago. Umva. Mbiyamaga. Ese umva se umva. Genda. Tanga. Ubundi gute wahageze utemwa? Ariko uyu si wa wundi wangubisira. Umva undi umva. Izubazi. Hey. Nyine. Ande. Umva nyine nshaka cya gikorwa cyane cyitwa Delphine. Dokubaga. Umva uretse nyine Enda ku. Si wibuka ko cyagiye wa mutipe ari kugukubita ari njye wari uri kujya mvuga ati Nukundo no wari uko. Umva uretse nyine nkubwire. Okay. Kandi abana bakubita. Nyine twumvikane. Buriya wari uzi ko hano bafite kukwirukana ngagushakira akazi mu rugo. Kazo zagashe. Nawe uzakishakira. Umva si. Yene nakubwiye ngo. Delphine! Delphine! Wa umva Sheri! Taha. Sheri! Delphine, Sheri! Umva si. Babe! Sheri! Okay, wo ma. Subira. Kandi bine. Sohoka sha. Ye bajya baranzigira urugo sha banyizeye. Umukozi w'akataraboneka nawe uzuru kunyashasha. No kusandaza nibyo wankoreye. Turakwe. Ariko ninde uri kumpamagara mwa? Ningegera ni imbobo nyuma yibobu. Nyuma yibo. Kandi kuba yongeye kumpamagara. Danta jya mu nzu mwihorere. Karame. Imva mwinshi. Murebe ariko. Reba ikizu urebe iki wajya mu nzu. Ariko reka murebe. Yarangubise. Bimeze. Washa. Irangegera yaje gukora iki? Ayo bagwaha agasuzu. Iki gisambo cyo twakubitara ejo bundi Sawa. Ndebere. Sawa sha. Ufikiri kumara ikanga. Asuzuguro ngo ayo mugakura gakume mwirwaga mwizo ngegera sha. Ibintu bidafite ibyo byigejejeho byabuze n'akazi. Irangegera yangubise. Nta mahoro ugiye kubona ko uyu mukobwa ndakaswa. Bimaze iminsi ari akantu nshaka gukora k'agasurprise. Aha. Igitipe. Hari igitipe twari twazanye turi kwamuca mu target call yandi nyine. Hari namutumye akantu. Ajya asoma ko undi mugabo. Akantu. Ibiko nabisize hera. Wabaye. Noreka kunyashasha ndikora akazi kanjye. Ali bubobo. Ariko irumura. Irumundagase. Kandi abandi babakubita. Igikozi cyanyu ni kizima. Kingaho. Mvuga ngo Nduri kureba kunda ubumeneye amasahani. Kandi ingese yo kubura ibiyiko ndiyabaga. Ahuzi dore ibiyiko birabutse. Ibiyiko turi Bya biyiko bitatu byo baguze bishasu biragiye. Ndosi wasaze. Nahaguruke musake. Nahaguruke musake. Agira ute? Ndabazi ibintu bitegaga abantu. Kireke. Va. Bitingegera Sheri ndakubita. Ntiwanyivangira mu kazi. Ntiwanyivangira mu kazi. Kinga. Dore ukureba. Ngiye kwasa. Buriya ni ukubera inzozi mbi. Kureba sha. Ibakiri wabishonga umukara. Wabishonga umukara. Bitingegera hakuno. Hey.